ashirindirijwe umunsi w'urugamba ariko kunesha kuva kuwiteka. Iyo farashi ntabwo ari kuyibona ngo iraje, ifarashi iraje, umunsi w'urugamba uraje. Uwo munsi w'urugamba ni ugufata iminsi ugasenga. Turi mu minsi ya nyuma, Satani ari gushaka ko abantu bababara, ari gushaka ko abantu batazabona ijuru. Musenge. Uwo munsi w'urugamba ni ugusenga. Iyo farashi ntabwo ari farashi ubona ngo wenda ihagaze imbere yawe iri kuguha imbaraga zo gusenga. Iyo farashi ni umwami marayika uba uri kukongerera imbaraga zo kunesha Satani, uri kukongerera imbaraga zo gusenga kugira ngo uneshe Satani. Aline Gahongayire. Ese Aline Gahongayire indirimbo y'ukunda ni iyihe? Ndanyuzwe. Kiririmbe twumve. Ndanyuzwe n'umutima wanjye mfite indirimbi bihumbi, narindi jambo nshaka kuvuga usibye rigushima. Uwiteka nje imbere yawe nciye bugufi, mfite byinshi byo kukubwira ariko reka mpitemo kimwe. Si uko amarira yashize, si uko ibibazo birangiye. Umutima unyuzwe. Wow. Ndafashije. Nese ubu Aline Gahongayire ko ari kukumva ari no kukureba, urumva ari iki wamusaba? Nyigishe kuririmba, namubwira ko umukunda. Namubwira ko umukunda cyane. Aya, muzakora n'indirimbo rero. Tubimusabe? Yego. Tumusabe muzakora n'indirimbo? Yego. Uzabyishimira? Yego. Mwese ubwo zino ndirimbo ni wowe uziyandikira ziriya zawe wamaze gukora? Ni wowe uzitekereje urazandika? Ngenda kwa master wanjye nkamwereka wenda n'indirimbo mba niyandikiye nkayimuririmbira akamfasha kuzihuza akambwira kintu ndirimba kugira ngo zihure. None se Aline Gahongayire indirimbo muzakorana ni wowe uzayandika? Uriteguye? Uzayandika. Ngende kwa master wanjye nimwereke ambwire ibintu naririmba yegeranye, nongere nandike ibyo bintu master ajya ambwira navuga kugira ngo bihure. Ngende nyereke ababyeyi banjye, nyereke narindi, hanyuma muyikore. Aline Gahongayire nabitwemerera muzahita mukora iyo ndirimbo. Uriteguye? Wow. Hanyuma izi ndirimbo zawe wanditse umaze kugira reka tubasuhuze tubashimire mwese wadukurikiye muri uyu mwanya, Imana ibahe umugisha. Mwakoze mwese muri kutureba, Imana ibahe umugisha. Rero njye nitwa Ikuzo Emmy, hanyuma ngira umugisha wo kwakira umwana w'umukobwa ukomeye cyane Imana iri gutegura ku rwego rukomeye mu nzozi ze, naho yifuza kugera n'ahantu hakomeye. Muradukurikiye muri uyu mwanya rero turashimira abantu bose twabanye, ari abarebye indirimbo ze, ari abarebye ibiganiro byose yakoze, ko turimo turabara views tukabona muri benshi, murarenga hafi za 900, murajya kugera mu 1000. Na bivuze ngo umuntu wakoze subscribe tumusabe umugisha, Imana imuhe umugisha. Hanyuma aho utarayikora uyikore kugira ngo dushigikire muri rivugabutumwa rikomeye tugiye gukora njyewe na Shimwa Kariza Gaya. Hanyuma rero mwabonye performance nyinshi yagiye agaragaramo, bigaragara ko ari umuhanga kandi ari umuvugabutumwa ukomeye. Hanyuma rero niba ukunze ibyo biganiro ukore like ubu tuvugana, mbese ampagaze imbere ari mabuja kuko yampaye akazi.
kugira ngo mbashe gukora presentation. Iyo presentation rero uze kumfasha kugira ngo ibi umumaro. Rwose kora like niba ukunze ibi biganiro, hanyuma inkunga ikomeye utera iyi channel no gukora share. Usangize benshi ibi biganiro kugira ngo bizagire umumaro. Hanyuma iki kiganiro nabo kiri buze kurambirana ni kiganiro kigufi. Reka tubanze tumwakire adusuhuze, namara kudusuhuza yongera natwibwire birumvikana. Atubwire naho ageze nibyo ari gutegura muri iminsi ari gutegurira abakunzi be. Shimwa esa shimwa mbaswe waramutse wiriwe witwa nde saba kubonye bwa mbere yitwa shimwa akagira gaela kanje mu mwaka wa kabiri kamenega ku kigo cyitwa Ecole Petit Prince kamatsindira kuri egize ifere cy'ukudukangira. Mu buzima busanzwe ukunda kurya iki se? Biscuit. Na ji. Uvuga ngo nyuma y'ikiganiro dushaka uburyo twiranje tubone biscuit na ji. Kugira ngo utari tuzakora ikiganiro kimeze neza. Imana iguhe umugisha. Muvuka muri abana bangahe mu rugo? Batatu. Abagukurikira bitwa? Bambere umurekera yitwa Ihirwe Gisa Miguel. Gisa Miguel? Yego. Ni umuhungu? Yego. Hanyuma ugukurikiraho? Yitwa Iganze Cyusa Brave. Cyusa Brave? Wow. Hanyuma uri abasirimu? Urumva atari byo? Uzi amazina ya mama? Na nimero za telefone? Yego. Wayobye bakamuhamaga bakakufata waye tuvuga nimero za mama. Niza papa zizi? Iza papa nazo baze kuzikubwira. Sibyo? Aha, wiga ku irihe shuri? Ecole Le Petit Prince. Gikondo. Yego. Abana mwigana bazi ko ufite impano se? Yego. Ku ishuri urabaririmbira, urabasengera? Tugiye gutangira amasomo cyangwa agara kangira mu ntsenge. Hanyuma aho wiga mu ishuri ry'icyumweru ni kuri Eperi? Yego. Ijambo ry'Imana babigishije ba teacher ufate mu mutwe uraryibuka? Yego. Bari tubwira? Yego. Menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo azarinda asaza atarayiva. Urajye nsanga mu Migani 22:22 ku murongo wa gatandatu. None inzira barayikumenyereje? Yego. Ese ninde akwigishije kubwiriza? Ukagenda ubigiraho? Yego. Aha, hanyuma kuririmba se ko nawe unyura umuririmbyi? Kuririmba byo wabyegiye kuri nde? Ni batatu. Uwambere ni nawe turirimbana ni Mucyowera Jessica. Mucyowera Jessica? Yego. Nahise muraririmbana? Yego. Uririmba muri korari ye? Injiripora. Wowe se? Yego. Cyo. Nese imyaka yawe ikomeye kuririmba muri korari? Ok, uwa kabiri ninde? Hari ni Gahongayire. Uwa gatatu? Jeff na Daniela. James na Daniela. Ese ari ni Gahongayire indirimbo y'ukunda ni iyihe? Ndanyuzwe. Kiririmbe twumve. Ndanyuzwe n'umutima wanjye mfite indirimbi bihumbi. Narindi jambo nshaka kuvuga usibye rigushima. Uwiteka nje imbere yawe nciye bugufi, mfite byinshi byo kukubwira ariko reka mpitemo kimwe.
sukwamarira yashize sukwibibazo birangiye umutima unyuzwe. Wow, ndafashije. Nese wari negongere ko ariko kumva ari no gukureba urumva ari iki wamusaba nimuhura yigishe kuririmba namubwira ko umukunda. Bavuga ko umukunda cyane. Ayaya, muzakora n'indirimbo rero. Tubimusabe? Yego. Tumusabe muzakora n'indirimbo? Yego. Uzabyishimira? Yego. Nase ubwo zino ndirimbo ni wowe uziyandikira zirazaba muze gukora? Nase iyo. Ni wowe uzitekereje urazandika? Genda kwa master wanjye, amwereka wita n'indirimbo mba niyandikiye, nkayimuririmbira, akamfasha. Akafasha kuzihuza akambwira kintu ndirimba kugira ngo zihure. None se ari ne gahonga ari indirimbo muzakorana ni wowe uzayandika. Turaza kubimusaba ari wowe uzayandika none muyikorana. Uriteguye? Ayandika. Ngende kwa master wanjye nimwereke ambwire ibintu naririmba yegeranye. Je suis allé à la maison. Wow, hanyuma izi ndirimbo zawe wanditse umaze kugira harya ni zingahe? Umaze no kuzikora n'amashusho yazo. Imwe yitwa? Nimubabuze. Nimubabuze. Iyindi? Ijuru ryawe Mana. Nese urumva uzaba umuvuga butumwa wo kubwiriza ukanaririmba byose uzabikora? Hanyuma ikintu kikuryohera mu buzima kuririmba no kubwiriza no kuri kumwe n'inshuti zawe umva igikomera ari iki? Kubwiriza. Wow, ubu uriteguye mukanya uze kubwiriza. Uzajya ubwira ababyeyi bakwereke televiziyo bavuga ubutumwa bakomeye bazi kubwiriza ubigireho kugira ngo nawe uzabe umuvuga ubutumwa ukomeye ku isi. Mu nzozi zawe wumva uzaba iki? Uyu munsi uriga wifuza kuzarangiza kwiga hanyuma ukaba iki? Nibyo uzahitamo. Uza uvuga umutumwa ukomeye kandi wize. Okay. Hanyuma mu mirimo isanzwe yo mu rugo hari ikintu uzi gukora? Iyo mama cyangwa se binafite wenda nk'imirimo nk'icyo gukora ndamufasha. Kugira gutyo ukamufasha. Okay. Indirimbo babigishije muri Sunday School. Wibuka iyi tagatama kayesu ndirimba ho gato twumve. Tagatama kayesu ndanezerewe cyane mfite umugeri mwiza agira neza arangunda ndabizi n'ijwi rye ndagitaba singitinya noneho ndi mu nama za Yesu igihe nikigera azanyura mu rugo nzagira ubunezero na bukene kwa Yesu. Wow. Imana iguhe umugisha. Hanyuma ubu ngubu ugiye imbere y'abantu wakwitegura kubwiriza ntabwo bufite gusomaza ibihekane byose uzi kubisoma?
muri bibiliya eh nta na kimwe cyakunanira ugiye kudusomeje ijambo ry'Imana mu kanya tubwirize uriteguye are you ready yes iyo uri gusoma bibiliya hari amagambo wafashe mu mutwe ku buryo wagutunguye bagabo bangubwiriza wahita ufata ikibwiriza ugahita ukibwiriza ukaba witeguye buri gihe cyose ku buryo wahita ubwiriza okay hanyuma se ujye ugira ikayi wandikamo ugateguriramo cyangwa warabisomye muri bibiliya ufite ikayi wateguriyemo utazayizane tuyisome tuyirebe uzi kwandika neza umukono ugasomeka okay hanyuma abadukurikiye muri uyu mwanya urumva ari iki wabasaba abari kukureba bari hirya no hino ku isi nabasaba bashyigikire bakomeze kunsengera kugira ngo Imana yanjye yaguke impano yawe yaguke wumva ari impano ikomeye ufite nahise kwavuze ngo uzamuvugabutumwa n'umuririmbyi sibyo kandi abandi barangije kwiga bakora akazi kakabaha amafaranga urumva amafaranga uzayakura he kandi uzaba ari kubwiriza gusa no kuririmba bizagwa amafaranga uzayabona imana ninde mupasiteri ukunda Gitwaza uramuzi tubwiye Gitwaza uramubonye ngamugira icyo umubwira niba ari kureba iki kiganiro umubwira uti Paul Gitwaza aposto ndagukunda kubera iyi mpamvu ngaho umubwire twumve ntuza kuzabwiriza nkawe se ujya umwe bari kubwiriza tugiye kwitegura twakira ijambo ry'Imana ugiye kuduha muri uyu mwanya waduteguriye urabanza urisengere hanyuma numara kurisengera uritubwirize numara kuritubwiriza hanyuma usengere abarikurikiye ubasabire n'umugisha sibyo hanyuma tugane ku musozo w'ikiganiro karibu mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana tubanze kubaha Imana dusenge Imana turagushimye tugushimiye imbaraga zawe tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye ko yabanye nanjye amahoro Imana ndasenze kugira ngo imbaraga n'amavuta kugira ngo mbishobore Imana ijambo abayumvise yibagirira akamaro kandi ubane nabo murakoze ku musengesho ryanjye amen jasome migani ibice 21 umurongo wa 30 kugeza ku murongo wa 31 dusome mu izina rya Yesu nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka ifarashi yindirijwe umunsi w'urugamba ariko kunesha kuva ku Uwiteka bakeneye neza ijambo ry'Imana abantu batasobanukiwe reka mbasobanure nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka ntago ari ukugenda ukiga amashuri yose ngo njye nshaka kugira ubwenge ngo ntago nshaka kubanza mu murimo wo gukorera Imana ntago nshaka gutsinda uyu nguyu gutsinda ntago wabishobora kuko umuntu ushaka gutsinda hari igihe wasanga akorera Imana yaba ari kumwe n'ukuboko kwiza k'Uwiteka ntago washobora kumurwanya ko yaba ari kumwe n'Uwiteka cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka ntago wavuga ngo njye nagira igihe nshaka gukora ngo nshaka kwiga cyane kugira ngo nzatsinde uwo muntu ushaka gutsinda hari igihe wasanga avugira Imana ari kumwe n'ukuboko kwiza k'Uwiteka ntago washobora kumurwanya kuko yaba ari kumwe n'Uwiteka cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka ntabwo mwebwe mwakora inama mugatanga amafaranga yanyu yose ngo mushaka kwirukana nk'umuntu ntabwo wabishobora kuko uwo muntu ushaka kwirukana hari igihe yaba akorera Imana
hari ari kumwe n'ukuboko kwiza nago ashobora kumurwanya kuko yaba ari kumwe n'umukuboko kwiza ifarashi rindirijwe umunsi w'urugamba ariko kunesha kuva kuwiteka iyo farashi ntago ari kuyibona ngiraje ifarashi iraje umunsi w'urugamba uraje uwo munsi w'urugamba nugufata iminsi ugasenga turi mu minsi ya nyuma satani ari gushaka ko abantu bababara ari gushaka ko abantu batazabona ijuru musenge uwo munsi w'urugamba nugusenga iyo farashi ntago ari farashi ubona ngo wenda ihagaze imbere yawe iri kuguha imbaraga zo gusenga iyo farashi ni umwami warayika uba uri kukongerera imbaraga zo kunesha satani uri kukongerera imbaraga zo gusenga kugira ngo uneshe satani reka dusoze dusenga Mana turagushimye tugushimiye imbabazi zawe tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye kuri Imana y'inyemahoro tugushimiye kuri Imana yabanye natwe tsenge aba bantu batasigaye bafite imbaraga zo gusenga tsenge aba bantu Mana bari kumwe n'ukuboko kwawe kwiza ukomeze ubane nabo kandi tsenge aba bantu badafite imbaraga zo Mana zo gusenga wogere imbaraga zo gusenga kandi ndabizi Mana ubumvisha hera hawe uri mu ijuru urakoze kumva isengesho ryanjye amen imana iguhe umugisha urakoze cyane reka tubashimiye mwese abadukurikiye muri hirya no hino ku isi imana ibahe umugisha mwakoze cyane mwakurikiye iki kiganiro nari kumwe n'umukozi w'imana ukomeye kandi imana ihagurukije kugira ngo muri iki gihe avuge ibyananiye abandi mwabona ko niyo abasengera avuga ati bano batabizi imana bigishe gusenga nge nari kuzo emi Mani wa umugisha kandi mani bagiye neza wibuke gukora subscribe kore like share ndetse na comment kandi imani bagiye neza kubwo uyu mwanya dushimiye n'abadufashe ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo amajwi n'amashusho nabyo bibagereho neza